Mu bika bitatu bigize ibiribwa, uyu munsi turiganira ku kiribwa gisuzuguritse cyane kurenza ibindi. Mw'ibyo bika bitatu harimo les aliments vivants, les aliments neutres, les aliments morts. Twiganirira kuri les aliments vivants cyangwa se ibiribwa bifite ubuzima. Ibiribwa bifite ubuzima nabyo birimo ibika bibiri: les aliments vivants biogéniques et les aliments vivants biostatiques. Turebe les aliments vivants biostatiques twiganirira ku rubuto bita amapera. Amapera wavuga ko ari rwo rubuto rusuzuguritse kurenza izindi mu Rwanda, ntaho yaba atandukanye n'ukuri. Ipera iyo yeze usanga mu masoko atandukanye ay'ijana ari umurundo, ay'ijana ushaka n'abagutwaza, mu gihe ikinyomoro kimwe hari aho ukigura 100 cyangwa se ukakigura 50. Ipera ubusanzwe ni iki kibamo imbere? Ubundi kubera iki genda gusa umutuku? Ipera mu Rwanda ni irya mbere mu kugira vitamine C ndetse na vitamine A nyinshi. Ntibibatangaza ukuntu ipera rirusha vitamine nyinshi karoti. Ipera kandi inafite imyunyungugu myinshi nka phosphore, potassium, magnesium na manganese n'indi myunyungugu myinshi. Ipera rifite intungamubiri nyinshi ku buryo utemerewe kurya amapera 2 ku munsi, ndetse umugore utwite we ntiyemerewe kurenza 1 kubera vitamine nyinshi zibamo. Vitamine A nyinshi ku mugore utwite irashobora gutuma abyara umwana utuzuye. Ibi byo twakwita malformation congénitale, kuba yavuka hari igice cy'umubiri adafite cyangwa kituzuye neza. Niwumva malformation congénitale wumve babana bafite kuvuka bafite amazi menshi mu mutwe, cyangwa se bafite akaboko kagoramye cyangwa nako katariho, cyangwa bafite amaguru atameze neza, cyangwa se n'umutima ukavuka udakora neza. Babana bavuka bafite umuvuduko w'amaraso. Ipera kuba rikize kuri vitamine A rituma ubwonko, umutima, amagufwa ndetse n'amaso bikora neza, uruhu rukaba rwiza. Ipera kandi ribarwa mu biribwa bituma uburozi budakwirakwira mu maraso uko bwiboneye. Mw'ubwo burozi twavugamo les perturbateurs endocriniens. Les perturbateurs endocriniens ni iki? Ni ibinyabutabire aho biva bikagera byangiza imikorere y'inyama zisohora imisemburo, izo bita les glandes endocriniennes. Izo nyama iyo zangiritse hari imisemburo ibura, yabura hakaba akaga gakomeye. Cyangwa se nanone izo les perturbateurs endocriniens zikaba zatuma imisemburo iba myinshi, nacyo hakavuka ikibazo. Les perturbateurs endocriniens zifite uruhare runini cyane mu gutera amakanseri benshi, ndetse no gutuma umubiri w'ikiremwa muntu udakora neza. Les perturbateurs endocriniens zifite uruhare runini mu gutuma ababyeyi batwite babyara abana batuzuye ndetse n'inda zikavamo. Les perturbateurs endocriniens nanone zifite gutuma umuntu abura imihango cyangwa agira imihango myinshi, cyangwa se nanone imihango imujya. Nituvuga les perturbateurs endocriniens wumvemo n'ishashi. Ishashi igizwe na matière bita futurate. Iyo futurate iyo igeze mu maraso nta kindi ikora uretse kuboroka imwe mu misemburo no kuyibuza gukora neza. Niyo mpamvu usanga leta nyinshi z'ibihugu zamaganira amashashi kure. Les perturbateurs endocriniens kandi ziba nanone mu mabasi n'ibindi bikoresho by'amaplastike, kugeza ubwo inzobere z'ubuzima zibuza abantu kurira ibintu bishyushye ku maplastike. Bigenda gute iyo ufashe igikoma gishyushye ukagishyira mu maplastike?
igiparasitike iyo ugifasheho wumva cyatangiye koroha. Matiyeri zari zigize igiparasitike zikimuka ziva ku giparasitike nyirizina zijya imbere mu kiribwa, mu gikoma. Niyo mpamvu bibujijwe kunywera ikintu gishyushye mu giparasitike. Abakunda kujya impaka zirimo ubuyobe n'umwijima ubu bagiye kuvuga ngo igihe babikoreye byabatwaye iki. Hari icyo bita periode de lentance. Periode de lentance muri toxicology ni igihe kiri hagati y'igihe watangiriye gufata uburozi n'igihe ubwo burozi bugaragarije ingaruka ya mbere. Uyu munsi ntago twari tugambiriye kuganira kuri perturbateur endocrinien. Reka dukomereze ku ipera. Iryo pera ribuza ayo ma perturbateur endocrinien gukora imigambi mibisha yayo mu maraso ya muntu. Ipera kurirya neza ni ukurihekenya ukarinoza imbuto kandi ukazikuramo. Imbuto ugomba kuzikuramo ukazita. Kuzimira bibangamira igifu bikomeye. Tubibutse ko ipera rifite ubushobozi bwo kurinda kanseri y'amara n'izindi kanseri. Ipera rituma ubwonko bukora neza kubera vitamine C ndetse na ya myunyungugu. Dushingiye ku bushakashatsi mpuzamahanga bw'inzobere ku mirire, ntago umuntu yakagombye kumara icyumweru atari ipera mu gihe yeze. Nibura amapera 5 mu cyumweru arahagije. Amapera kandi twababwira ko afite ubushobozi bwo kurinda kanseri y'umwijima, iy'amagufwa n'ibindi. Tubibutse neza ko abantu barwara umutima imitsi y'ubwonko igashwanyuka ari ukuba hari imyunyungugu baba barabuze mu maraso bigatuma imitsi idakomera. Tubararikire kuzakurikira igice cya 2 ku ipera. Ipera amababi yaryo kandi tubibutse ko yifashishwa mu kuvura indwara nka amibe. Nanone ntago nababwishishikariza kwivurisha amababi y'amapera. Amababi y'amapera afite uburyo atunganywa n'inzobere ziyatunganya. Ntago nabashishikariza kugomya kwivuza mu bavuzi gakondo. Abakurikiye umunsi mpuzamahanga Journée Scientifique Mondiale 2014 bari bafite insanganyamatsiko igira ati les risques en toxicologie alimentaire. Byagezemo hagati baha ijambo umudogiteri wari ukuriye ibijyanye n'umuvuzi gakondo. Yateruye agira ati les plantes médicinales mais potentiellement toxiques. Ashaka kumvikanisha ko nubwo bivura bifite kwangiza ikiremwa muntu ku rwego rukomeye. Hari n'ibiti ufite kunywa bikaba byagutera indwara y'igicuri. Ibyo bita les plantes hyperbutisant. Abakunda gusoma cyane muzajye ku rubuga bita Memoire Online. Mugerageze gushaka Memoire banditse bavuga kuri phytothérapie, les plantes phytochimiques. Izo plante muzabona urutonde rw'ibiti birenga 50 bifite kwangiza umubiri ku buryo bukomeye. Turangize nanone tubashishikariza ko ipera ryiza kuruta yandi ni rya pera riba risa umutuku imbere. Musabwe kujya murajya amapera mwayogeje neza cyane ndetse mukayaryana uruhu. Kirazira gucira uruhu rw'ipera dore ko ari naho yamyunyu ndetse n'amavitamine biri. Umwana uri munsi y'imyaka 3 ntago wemerewe kumuha ipera. Ipera ugomba kubanza ukarikamuramo umutobe ukabona guha umwana. Umutobe w'ipera rimwe urahagije ku mwana rwose.
ukamenya ngo vitamine C, vitamine A arayakiriye ku kigero gikwiriye. Kuki abana bato mugomba kubarinda kubaha ibintu bidaseye neza binoze? Umwana muto ntago afite ubushobozi bwo guhekenya ibintu ngo abinoze. Iyo atabinogeje ni hahandi havamo kanseri y'igifu y'ejo hazaza, umwana akaba yanagwingira, bikanabutera indwara nyinshi z'uruhu. Kubera iki? Abakurikiranira hafi inyigisho za Profeseri Henri Joye igihe yari ari kwigisha kuri kanseri y'igifu ndetse n'izindi kanseri, hari naho yageze agaragaza aho dukomora les maladies auto-immunes. Les maladies auto-immunes ni iki? Ahanini ni igihe abasirikare b'umubiri baba batangiye kwitiranya ibintu, bakatangira kurwana na bimwe mu binyabutabire byiza byakagombye kuba bigize umubiri, cyane cyane nk'amwe mu maserire. Urugero, diyabete y'igika cya mbere ni maladie auto-immune, aho abasirikare b'umubiri bagenda bakataka amaserire ashinzwe gukora insuline, ayo maserire agapfa, diyabete y'igika cya mbere igatangira gutyo. Ese maladie auto-immune zihuriye he no kurya ibintu bitanoze neza? Maladie auto-immune ikunze guterwa n'ibintu bibiri by'ingenzi kurenza ibindi: la porosité intestinale ndetse n'icyo bita gluten. Gluten ni ikinyabutabire kiba mu ngano. Iyo gluten ni poroteyine, iyo ibaye nyinshi mu maraso iteza icyo kibazo. La porosité intestinale ni ugutobagurika kw'amara gufite guterwa no kunywa amata menshi arenze urugero ku bana bato, nanone no kurya ibyo bintu bitanoze. Abenshi bavuga ko igifu gisya, buriya ni ubuyobe buteye ubwoba utamenya aho babukuye. Amenyo arasya. Ugomba guhekenya inshuro nibura zirenze 15 gusubiza hejuru, ukabimira bimeze neza nk'igikoma gifashe, kuruta uko abenshi mu bimira ari ingeri, aho usanga umwanda w'umuntu harimo n'ibyo yariye ukaba wabimenya ibyo wariye byose wabirondora. Biriya ni bibi cyane ku buzima bw'amara. Ugomba guhekenya ukanoza